Ndekura se, cyangwa izo njaba nzica. Urabizi ko nta mikino ngira. Ese ko ndusha amashagaga, niwe mugabo wanjye cyangwa ninjye mugabo wawe? Ariko ndabona waratumbagiye mu kirere, menya waranshakaga bya danger. Uko ni ukuri, chérie. Bya chérie bishira mu mashuka sha. Ariko ntaribagirwa, urakora iki hano? Kuko ntugire ngo ukwizishwa muri siporo simbibona ko ari njye warukurikiye. Uretse ko ubizi, uri kumbaza iki? Ariko ubundi uba wumva umeze ute iyo ndi kuguhamagara, urekareba call yanjye ikarinda ivaho utamfata? Ndabanza nkabyina ringtone yanjye, kuko rero ntayo wanguriye. Mfata uwo nshaka, unashaka nkamwihorera. Rero reka nkubwire muko, nanga agasuzuguro ku buryo ari igihe ugerageza kwihangana kwanjye, kandi iyo namajije kurakara umuntu biragora kwigarura. Wamfashije se aho gukanira nk'urushyi musa? Oh, I see what you're trying to do. Ushaka kundakaza nkagukubita. Stupid plans. Urantengushye, ariko buriya nzi ko uri buntere nk'ikintu cya danger, nk'udufilmu uba wikinisha. Nzi ko ugiye kuntera nk'igishyi nkagwa muri koma, ariko nsanze ari ibya filime gusa. Oh, kumbura umufana wanjye. Ndi umufana w'uwanditse, ntabwo ndi umufana w'umukinnyi. And speaking y'akazi bo, nubwo utagashoboye, wazaterese kamwe muri turiya twana, njyewe ukandika umusa, kuko ntawe ngiye ngukunda. Niko njya kunyita uruzina. Erega uri muzehe, nubwo uba wanze kubyakira.